Ndayishimiye Bertrand aka Bulldog numwe mu bajeni muri uyu muziki nzi ariko nawe rero atubwira ati umwe mu bahanzi bazi cyo bita literature uru ruganda rurimo abahanzi bizi cyo bita ubuvanganzo aherutse kuvuga ngo uru ruganda rurimo abahashyi benshi kurenza abahanzi pund nakwizera nk'umupundi ti ku bintu bijyanye no musesenguzi uruganda rurimo abahashyi benshi kurenza abahanzi ayo ni amagambo ya Bulldog witwa umuhanzi muhashyi n'indi muhanzi n'indi yarazimije cyane ariko nk'umusesenguzi imwe n'umuceri inyanyagiza tubwire ashininde kwa tubwire ari ya Bulldog nk'umuntu w'umusizi cyangwa se nk'umurapeyi cyangwa se umupoeti umuntu uzuritiratire yashakaga kwerekana ko muzika nyarwanda muri kano kanya nka 90% abantu bari hiti ataraba lyricist ataraba artist ba vrai cyangwa abanyabo ari abantu babatwitse bahitinze igihe cyabo byari bigoye cyane ko umuntu utari umunyempano umuntu udaconvincing abona umwanya nk'uyu nguyu ahabwa hiti nk'iyi akagira success nk'iyi ngiyi ari nabyo ubona umuntu araza wa mugana ngo utaga hiti kamwe araza akakozimye akakwicaza akakwicaza budari ari bagasanga abantu bari guhaha amafaranga bararya nk'abacuranwa nkamwe diplomate yaririmbye ngo muracuranwa kumbehe ntabwo ari abantu nyine ubona ko ari abahanzi bafite imiziki izamara imyaka ijana nk'uko twabonye ba Bulldog mu byabo baririmba indirimbo na n'ubwo yumva kumva ni nshyashya dufite indirimbo isohoka amezi atatu yashira ukayibura na nyirayo akagisoni zo kuyiririmba abo bantu ntabwo aba ari umuhanzi wa nyawo aba ari umuhanzi zo kuyiririmba bro eh akagisoni zo kuyiririmba kubera ko ntikijyanye n'ibyageze bajya binjira ahantu ngo tubwire komeza udutemo ari byo byo hano mbwira ati turirimbira kabura hahera aka kanya ufashe indirimbo nka customer care ya Buda ni indirimbo yaririmbye mu bihe bishize ariko n'ubundi ubu ngubu uyishyizemo wasanga ivuga bwa buzima ufashe imfubyi n'ubutumwa burimo ugasanga n'ubu wabyumva ufashe ni indirimbo nyinshi cyane z'abantu bahanzi bakuru bari mu myaka 20 bagiye kugera ibiragano bagiye kugira imyaka 12 bari mu muziki w'u Rwanda bagiye bakora indirimbo n'ubu ngubu urayumva ukumva irimira kubwira ufashe aka kanya indirimbo nka muzadukumbura indirimbo izabaho kuzageza isirangi ariko hari indirimbo dufite kano kanya sinajya kuzivuga kuko banyirazo bakoze akazi wazivuze kubera izindi wazivuze cyo nje wayivuze yewe rero pundi byo ngizo byo yivuge yivuge ndera pundi wayi ndera pundi wewe yivuga none Yeah, bitwaka amafaranga tutagira kubera ko n'abategura ibitaramo nibaduha ibitaramo icyo kirora kivuga iki yagiye kutureka kwa papa mukuru rahita amanura mukinisha ntabwo wabonye ko yatureze mu muryango ibira bintu sugira ngo biroroshye ariko kuri Riderman urumva ni umuntu wahuye n'ibikesi inshuro nyinshi kuva yatangira umuziki naho yageze CD bakazivuna naho yageze agahamagara kuri radiyo ubwe yahinduye ngo we ni inkoko ikuze ngo giti bajye bazakimishwe ngo bagahamagara wakihamagara kuri radiyo ngo akine za ndirimbo ze bakamubwira ati indirimbo nayo dufite kandi yayizanye ibi ni yagiye ahura nabyo cyane inshuro nyinshi kuba yabivuga afite impamvu gusa none nyine avuga ko imyitwarire y'abaraperi imwe na rimwe yabyiye bagonga rimwe na rimwe nubwo itangazamakuru ko rikabura kubahishira akavuga ati abarambi barabikora nabo bikamenyekana ariko ntibivuge cyane ariko se katagarutse ku mico mibi yabaye karande kuri hip hop tumaze kubona abaraperi barenga 10 bagiwawa amaburigade y'i Kigali yose yuzuyemo abaraperi nujya santrale nta muraperi ntabwo wamuhushayo ba boy chopa bariyo urumva general samaze ariko ni mwarimu waraye hari nabandi fireman kuya nyine kubera na wivuga meza amabahari gisobe ntiyagiye yo nyine katagaragaza impamvu bivuga aravuga ati ibi ngibi abaraperi barabikora yego imyitwarire yawe ntabwo ari myiza rimwe na rimwe ariko itangazamakuru rirabisakuza cyane kurusha uko bashakuza iby'abandi bibakoze none basakuza iby'abandi kuko abaharanira ibi ngo batangaza giti zituma badasakuza batavuga ibyo ngibyo nyine ntabwo ukuntu abivuga ngo uburyo abivuga aravuga ati ibi ngibi kuki aba ngabo batabivuga muri televiziyo medisa ntabwo yavuze medisa yatwa yanyweye ariko si bose ariko si bose ejo ntabwo
ko bamwe na bamwe barabera byishura n'izivu n'ijoro nago yarayumvise kere mu buryo arayitendetse kuri ibushari na betray kubirebana n'imico nitwaje tumwereka ko ibyo ntabwo nakibaza ku cyo byo byo bisakara cyane none gutibindi birasaka birasakara none n'avu nibanyamabara kanda mabara yo ni andi y'umukororombye ni nganga y'imyenda nambaye nke abanyarwanda ukoze icyaha ari umustari aravugwa haravuga ntaga ari kizo cy'icyaha ubwire muhanzara ni burumva ushize asubana gihari kabiri kangahe twabonye abahanzi babaraperi bashikuza amafone babara baranibe banayibira muri studio yagiye kuri codinga baranzi banzi bari kumwe akabibikira cyabyagora cyagora nta ubwo babasha kubona